Hello guys, najya kubasuhuza nk'uko bisanzwe YouTube channel Jim. So guys, noneho ikintu nje kubereka iyi video nje kubereka ni uburyo abantu basabyemo badusabye kubakorera tubagaragariza cyangwa se tubereka ukuntu wafata wagura amayinite cyangwa se wakura amayinite kuri Airtel, Tigo ukayashira kuri MTN. N'abatindiye twagiye ngira ngo video narakoze nk'ibisanzwe, video narakoze ubundi yari igaragaza uko wayakura kuri MTN. MTN uyashira kuri Tigo. Nabizi neza ko video twayikoze, niba tutarayikoze tuzacekinga neza tubakorere n'indi, ariko ndabizi neza uburyo tuje kubereka twabusabwe na bamwe bakunzi bacu cyangwa se abadukurikirana. Reka twihuse tubikore. Guys, ubu mfunguye telefone hano, mfunguye kamera kugira ngo mberekere kuri gatushe twihuse. Kuri Airtel ukanda akanyenyeri gatandatu kabiri, akanyenyeri gatandatu kabiri. Muraza kwihangana ahantu mu mwijima nyine tu. Ubu video nyikoze nijoro, nurangiza ukande yes. Ya mbere ni Tigo, n'iya kabiri ni Tigo, nta kibazo. Iyo ugezemo rero barakubwira ngo welcome to FDI services. Ngira ngo ibi bintu bamwe murabizi, gusa tuje kubyereka abantu mutarabimenya, mutarasobanukirwa neza ibyo ari byo. Twihuse, icyo uzakanda ahambere, ahandi hose ntabwo habaye hatureba. Tegereze nkuko mubibona, iyi ni nimero ingi barakubwira ngo ifashe ubufasha. Iyi nimero mubona hano bwa mbere igomba kubafasha mu gihe byanze, harimo kugura inite, kugura umuriro, Star Times, ibikorwa bitandukanye, so n'ibindi. So none ubwo twebwe tuje kureba kugura inite rimwe twemeze. None hano urabona ko nimero yari isanzwe igurirwa amayinite muri makeya, iyi ngiyi 0780163062. Bo guys, mushobora kwibaza kubera iki kibazo nyine nicyo tuje gukoraho. Ni ukuvuga ngo nk'uko bisanzwe nyine abakunzi bacu badusabye gukura amayinite. Ni gute tubakora video? Ni gute wakura amayinite cyangwa se wagurira amayinite kuri Airtel, Tigo ariko ukayohereza kuri MTN ari amayinite? Sorry, twatinze, twasubiyeyo. Nari ndiho mbasobanurira ni gute twagura amayinite ariko tukayohereza kuri MTN avuye kuri Airtel, Tigo. Nibyo ngibyo tuje kubakoreraho guys. Noneho turihuta, ntabwo turi bukirike kuri iriya nimero ya mbere. Sorry. Guys, nuko rero nuko biza bigenda iyo baduhamagariyemo, gusa muraza kwihangana. Twihuse. Sorry, 662. Ni kuri byari bigenze, murihangana. Twagiye rimwe kugura inite. Ahangaha ndiho mbasobanurira niho twari tugeze. Ibiba file biraferinga kubera gutinda. Noneho ahangaha no kuvuga ngo dushobora kwemezamo rimwe. Ubwo twemejemo rimwe twaba twemeje iriya nimero nyine dusanzwe tugura amayinite, tukagura ayo dushaka tukayohereza. Ariko bavuga ngo cyangwa andika indi nimero. Ubwo turakanda hagati, niturangiza twandika nimero 0780 kangahe 33. Urwo ni urugero. Turangiza twemeze, arakubwira ngo tugiye inimero ni ya yindi 0780 ya MTN Rwanda Airtime. Kugura amayinite nyine shiramo amafaranga, gusa amafaranga ntarengwa. Ikiguzi ni 200, ugura kuri 200. Kuri 200 twandikamo 200 twemeze. Then ikintu yatatubwira kugira ngo injiza umubare w'ibanga cyangwa ukande akanyenyeri 180 kangahe. Ariko urabona bitaba bigusaba ni pin payment 200 binyuze muri FDI, Factor Dynamic Innovation, n'ibindi agent code. Iyo niyo ngiyo ugomba kubafasha. Ugashiramo pin
pini ya Airtel muzika ari iminota 4. Guys, nta mafaranga dufite ahagije, gusa ni ukubereka nyine video uko bikorwa, n'ibyo ngibyo nta kundi turemeza.